السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. أتى تمشكو دبيت هويو. ركض الشيب المفاد من واتشو. وقوانزا كوجا كوليزا سوالي. كورو أمي وجكو بس كيفازو. ويتو أمي. من يوم أدريان. وسنجراري. مرادبي. إكيفازو كياري كيسويزينيز. كيفازينيز. Ikibazo cyanjye Islamu numvise mwigisha neza musobanukiwe n'ibya Bibiliya ndetse n'ibya Korani murabihuza mumva birahura bifite inzira bifite umurongo ariko tukumva ubuhugu by'Abarabu Abayisilamu avuka ne nagombwa n'ibyihebe bikica abantu noneho navuga ni ko numva musobanukiwe mwarebara abantu mukareka inzira y'ukuri kukiravukamo ibyihebe byo kwica abantu ni isilamu cyangwa se ni abandi bantu bitiriwe isilamu murakoze kweli swali ya ndugu yetu mukuri ikibazo cy'umuvandimwe wacu ameuliza kitu kizuri sana yabajije ikintu cyiza cyane sababu kubera yuko wakati anasikia hiyo mahabari iko huko nje igihe cyose ajya yumva izo nkuru ziri hanze anafikiri hiyo ndiyo uisilamu aba azi ko ngo ubwo ngubwo ari bwo busilamu hayo iki inafanyikana huko iyo biri ukorerwa iyo ngiyo iyo sio uislamu iyo byo ntabwo ari uislamu wanaweza kuwa uislamu bashobora kuba ari uislamu adasobanukiwe ama wasio kuwa uislamu cyangwa bakaba tena uislamu lakini turutie kwetu Rwanda ariko dusubiri iwacu i Rwanda tusione inchi wetu twireba ibyo hanze y'igihugu turebe mu gihugu iwacu hapa kwa uislamu hano mu Rwanda hari abasilamu kuna muislamu umesikia mivaa masasu hari umusilamu wigeze wumva wambaye amabombe kafata amasasu n'imbunda anaenda kupasukia watu akajya kurasa abatari abayisilamu n'abakristo ari igihe wumvise wigeze ubyumva ni kusema ni kuvuga yuko rero sisi ni waislamu twe turabasilamu tunaheshimu korani twiyubaha korani tunaheshimu maneno ya mwenyezi tukubaha amagambo y'imana hatuwezi kufanya hicyo kitu ntabwo dushobora kuba twakora icyo kintu ukiona mtu anafanya hiyo uzabona mu rukora ibyo ngibyo anashindwa na sheria ya uislamu uwo ngo aba yananiwe n'amategeko y'idini ya isilamu sababu uislamu haihusu kufanya hiyo kuko isilamu itandukanye itandukanyije n'ibyo byose uri kuvuga ni kosa kubwa sana ni amakosa akomeye ama cyangwa kuna wengine hari n'abandi wanajivalisha mavazi ya kiislamu bakunda kwiyambika umwambaro wa kiislamu anaenda kufanya hiyo maneno akajya gukora ayo marerwa wewe unafikiri muislamu ukanyana n'umusilamu ushaka gusenya ubusilamu kumbe sio muislamu kana tari umusilamu mfano nakupatia urugero ngiye kuguha wewe hapa Uganda genda hano Uganda Joseph Kony witwa Joseph Kony ni pasteur ni pasta bishop ari na bishop alisema na Museveni yavuze alisema aliambia Museveni yake president wa igihugu cya Uganda Museveni nataka niongeze Uganda nashaka nge nyobore Uganda na amri 10 ya Mungu na mategeko 10 y'Imana leo uno munsi iko na uwa watu ari kwica abantu yitwaza ibyo ngibyo kuwa kwica ukisi nakubali ukisi kwemera kwica umuntu umuziza ubusa oya kandi ni pasteur kandi pasteur kuba bite bikubikora ni kwa kutamenya nyine imana cyabicyo aha ngigisha ah arakanya mu mibutse yego kugira ngo tumwereke yuko idini ya Islam iri kure ibyo byose yego iyo dusubiye inyuma 94 yego uburyo ba Islam bitwaye muri iki gihugu aha nta gena kimwe wese wumva cyangwa ngo urebe yego mu misigiti aba Islam basengeramo usange hari umuntu wapfiremo yaba umukristo yego yaba umuislamu yego kubera iki niko idini ya Islam aha yubaha ikiremwa muntu kabisa ariko iyo ugiye muri ayo masengero aha usanga yagororerwa yakoreyemo arabizi arabizi ku giti cye wigeze wumva umusigiti n'umwe muri iki gihugu cy'u Rwanda barifunze bafashe bakawufunga bakawukora urwibutso iyo byose ni ukubera iki ni uko idini ya Islam ari idini izajya mu kamaraso y'umuntu kikwetere na kikwetere kikwetere ni hapa Uganda hano muri Uganda alikamata wakristo yego ndiyo nseko kikwetere afashe abakristo muri mwaka mbibiri aha yego akawatia ndani ya kanisa arashya mu rusengero akawaambia arabwira ati kiama kimefika imeroka yageze ulete mali yenu musane mitungo yanyu akawatia ndani abashiraho ngaho mu rusengero akawatoma esanse afata esanse izo mu rusengero pasteur mu pasteur muzima
Islamu kosi njia gibi koko. Ni kusema nini ndugu yangu? Ndugu yake wa wani rero. Ukiona Muislamu anafanya kosa. Ukiona Muislamu kori kosa. Ni kuna muna yake. Ni kujitisha na goru Islamu mtukufu. Sio dini na mtume afanye. Hapo dini mjango kori njia gibi. Ukiona Mkristo anafanya kosa. Ukiona Mkristo anakora makosa. Sio Mkristo na mtume afanye. Na Mkristo mtume akori njia gibi. Ni kuna muna yake. Ni kujitisha na goru. Anashindwa na sheria ya Mungu anafanya. Hawana ndio mateko imani akikora kujenda kugenda mbele kumaranga mtima yeye. Nazali kileleweka. Yako cha chambere cha swanuti. Kileleweka. Cha swanu sofani bi. Imani. Cha kabiri nichi. Cha kabiri na nifita. Yego. Ngavuze kumana witwa Yesu. Yego. Muvuga nini kwa Imani Muhammad? Yego. Ariko najango mutsabanire. Yesu Muhammad Muhammad na mwiki. Yero Yesu tumba madini kwa kumana wima na jana sani yuna yima. Muhammad mwikimu isa utakamu kichini na tukada kwa mdaki za mwema za mjande haro kumu tunyati kumbrovu kambu awa islamu mashuwa kusamini tu mwumu agafu mkyo mwumu mkuli kwa kuchanga sebi mkwe mwakosa ewa ma aliki umunarumba makuru kusayungi ya mfashi hali ya mwumigani hali ya mwumigani oh ya kufa makumya na gata tumurongo wa mbele sawa ala nitajira hati yego ni uviguru imuha yego nuka ya mamazi aha nuka kwenye na mwono chino mnyabdaha yego usezara na kuhanyi vinyomu sawa ma iyo habari iyo muru ya kuombea watu tuwa wafu yu yango usawira ni mwurituwa mbafe sisi hatuna yutu inyo ngevya nangu mihari anaye uwezo ya kuhua ufitu ushozi kwa kuicha Mwenyezi Mungu ni imana yu njini akasema leo ufe imani kusema ipfa unakufa unakufa na Mungu akasema leo haufe imani kusema mburi mupe hautakufa hata dunia yote kuchukia iyo isi yose ya kwa inga kutera nilaosha kukwicha natu wa hawezi kukua kutene kwa kamini kutene kwa kamini ime sarasina mimi sarasina mbile sarasina te uwa bibili yoko ya vuzi atanja matukui aha Mungu tatuna kabiri kumurogo aho wa 39. Nuko mamenye yuko njewe njewe uganje. Ulikumva? Arije mana. Arije mana. Kandi yuko nina hindi mani fatanya nanyi. Yego. Ninje wicha. Niji. Ninje wicha. Yego. Ninde, ninde alikwiti. Imana wicha. Ninje tango wujina. Bas. Na kona mesa. Bashiri. Nikisha kutume shira nikuchini kiki tuni kubwa kina nurunga nire eh hara manu baza wa kihisha mudini ya islamu yego usaga mamba yungu ambaro kislamu aha waga kora iwinu misa gao aliwinu ya marusi yego mikitugu islamu yego kani islamu na wewe urusi aha hara manu wapwa uli urupu ni rume eh aliko imamu zurupu eh zina tambu kanye kapisa haruitua imanuka aha haruitua arwaye haruitua Yego Harunui rupa Ya rufwe Kabisa Harabandu wasewa kihisha mudine Islamu Islamu rambwa inabemira Yego Kwa Islamu yukarakaza yuku mwese umurozi Mujiyuku taki Islamu Yego Iyo afashwe Yego Na wama muha uruki Yego Mago magupa mkwesha wajenzi Yego Kwa nitine Islamu na weyebe ni nukia marusi Aha Waka mjitiri idua Kundi idua nichi Aha Mujara u idua Nugusa wimana Umuhetake Umuhetake Tango ikukuri oi ingorane Aha! Uwe usawa kabita kitu. Usawe! Usawe umarawa saba kumana. Agwelewe chwa hiyo mitago. Numurusi. Kwa huku somiridu upe. Afa. Na monuwa huku somiridu upe. Ahogu wa awaya kusumurusi kwenye naka kuroge apichu. Iyo. Kilo vika. Kachumi kanyelacho. Sawa. Mwama dina Yesu. Yego. Toga we sisu wa Islamu. Toga wa Islamu. Yesu. Yesu. Tunamukubali mia kwa mia. Tunamge milisha na kisha na. Wewe mela Yesu. Mela yu kwa runga na wimani. Uolu mwana wande. Nanyi runga na wimani. Yesu wakama mwana wande. Yesu mwana na wimani. Na mwana na wimani. Lukufuwa Yesu numukulu wande. Yesu wakama. Ni mkulu wako. Sumukulu wako. Mkulu wako. Mkulu wako. Mungu ya mashi. Mungu ya mashi. Yohana makumi ya mbili kumi na karibi Yohana wako Yesu ya kukie sasa Yohana makumi ya mbili kumi na karibi Yohana Yohana makumi ya mbili kumi na karibi Yesu alamusubiza ati Aha No, Yego Kwa
ngiye kwa data ariwe so yego kandi yego kandi yego ku mana yanje ariyo mana yanyu data wa Yesu niwe data watwese imana ya Yesu niyo mana watwese ushakiki icyo ushaka wabuye yawe takibi sasa rero Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu ni ndunga imana kubanya Israeli sawa sasa tukubikane tuko tunaenda pole pole ndunga imana honga cha kwanza cha mbili Yesu ni mtume ni ndunga imana Muhammad ni mtume ni ndunga imana lakini tofauti yao aliko watandukanie Yesu katumwa kwa wana wa Israeli peke yao yatunge kubanya kuna mazazi ya Israeli gusa nako ari kubanyarwanda nako ari kubantu bisi bose ari n'abanyarwanda uwe murongo sawa 15:21 Matayo sawa Matayo 15:21 Yesu aravaja mu gihugu cy'Itironi Sidoni yego umunye bakanane kaza turuka muri icyo gihugu arataka cyane ati yego umunye kanani kazi nako yari mu Israeli yari bisa yari umunyamahanga yari umunyamahanga muri Israeli Israeli na sawa Nami mwena Dawidi urasikiye mwana pe Ebarira yego umukobwa wanjye atewe na daimoni cyane aha ntiyagira icyo amusubiza yego nuko abigishwa baramwegera baramwinginga bati ikoreza wanafunzi wa Yesu abigishwa ba Yesu wanamsogelea Yesu bendele Yesu wanamubembeleza baramwinginga apate cha kumjibu huyu mwana basubize uno mugore munyakanari kazi sezerere kuka tutakiri nyuma aha arabasubiza ati umwa kisubizo cha Yesu Yesu arabasubiza ati yego sinatumwe wabandi wiki sinatumwe wabandi yego charito ye yego ina mazazi miye yego zomo mujyango yego wa Israeli acha uri Yesu atumwe mse uri mu Israeli Oya uri iki urumuki nyarwanda Turikumwe emera yandiko komeje yandiko Sinatuma wandi yego cyatse yego ina mazazi miye yego zomu mujyango yego ayesere ndawara azaramufukamira abaza afukamira Yesu aramubwira ati aramubwira ati uramenda bara yego aramusubiza ati umva kicyo utakabiri si byiza kwenda ibyo kujya byabana yego ngo bijugunyirimo muse abana ni bande imbwa ni bande naba abana n'umwana abantu ni bya mazima aho Yesu yaragabije abana yaragabije bande aho yavugaga abana naba yaragatumye cyane ufuzeza cyane imbwa ni bande nabatari atunyimwe aho ni isaro 158 soma koroni umva muhamma kisasa koroni muko mnakata mtume alituma kwenu nini yoke muranga inume batumyeho mwese ukayanga sababu ya watu kwera abantu gusaba bagasanda urwango bakamagisha abantu eh muhamma sio wenu muhamma sio wanyu kwanza muhamma ndiye Yesu muhamma ndiye Yesu yoo witegereje ni wa ndugu n'abavandimwe kumaraso kwa kazi kukazi bahawe na ndugu ya familia kane hamwe ni familia yabo sababu kani kweli chi Muhammad anatoka katika uzao wa Ismaili akomoka ku rugero rwa Ismaili Yesu anatoka katika uzao wa Isaka wewe akomoka kuri Isaka Isaka na Ismaili Ismaili amen na wote ni watoto wa Ibrahimu wale wote ni wana wa Ibrahimu ni kusema Yesu na Muhammad kwa kwa Yesu na Muhammad wote ni wachukua Muhammad wote na abuzu kwa Abrahamu wanini uachane usiku batandukanya soma Qur'an karimu 15:8 kwa Yesu imwona kisasa fukuti Yesu alisema anatuma kwa Israeli Yesu yavuze kwa yatumye kubana basi mitako na basi za Israeli gusa imwona die anatuma Muhammad yatumye kuri basi soma fukuti yego yemwe banu she yego urumuntu urumuntu sawa mutukurije uone mwana dakuvuka mutukurije
Yesu Aliko bose Ninuma Zimana Tulatemera Alini kiwazo fiti Mimi wana fiti kiwazo mwini Kama Dusa Dusa we Chimungasama Kitonya Yego Mwema mwuri mpidi isha Kama Kujanga wana tiba mwuri jizu Mwuri sabi Mwuzaba anza mtugira mateka Ya Yesu na Muhammad Tukoma fukani Kujanga wana Tumenye ngo Yesu Mwumeza kucha Muhammad Mwumeza kucha Tiba mwuri jizu Ya chuma cha jenda Nitumena Nisa mkuru kwa mtaya chiyabiza Tuzwa jenda mtufashi Tuzwa mtufashi Mukama mtuwa jenda kwa mchigari ngo Yesu Ani tukuba Muhammad Mwumeza na anitumuzi Biblia Nakatifita mbela sisi kwa anuwa wano Muhammad kande saka mwane kambo Arigwa ni mtuwejisha tukame ni guru Tona kuko yomri jango ya kuri chani Bizana tufashimu ni jango na atwe Tuwege amate kaya Urakozi Sawa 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 Association des églises pentecôtistes au Rwanda. Nous pouvons gagner la Suisse, cher Eko, ou Sengela Mori ADP, nous pouvons Sengela Mori Shira Akwe. Et qui vous êtes là? Je vous ai dit, Eko. Je vous ai dit, Eko. Assad. Niva Romunwa Kanaga Islam. Eko. Jango, sister wanje, Muslim. Misho wanje, Muslim. Aiko, tansiyo mtawe haka nye, jango, mbakuichi. Barana inji isha, rambi ate atansi. Yeko. Aiko mngiji, sheneza riku na isha haka, kubawazi. Aha, kubawazi. Kimucha kubawaza, nimera Yesu, umami numuchiza. Umami? Numuchiza. Tugaru kile hali. Ugendani. Sido sutiendi. Yesu numwa? Minu mchiza. Uweme na magambo ya Yesu? Na yeme. Yesu ashe unakuesha? Na abawesha. Ikatumubase ni wano mwami. Sidyo. Mako chumi na kami ni makumia minu mwani. Mariko chumi na kami makumia na mwani. Tugendani. Nukungemo waneti yu mvisheva jimaka. Yeko. Amenye yuko Yesu bashubije neza. Amenye ko Yesu alikusubiza abantu neza. Aramwenyera aramubaza ati. Yegera Yesu aramubaza ati. Mbese itajya kujya imbere muri yose ni iriya Yesu we. Yego. Nawe Yesu aramusubiza ati. Yesu aramusubiza ati. Ijya imbere ngiri ngo. Ijya imbere ngiri ngo. Umva Isirayeli. Umva Isirayeli. Uwiteka Imana yacu. Uwiteka Imana yacu niwe mwami wenyine. Yesu aravuga mwami wenyine ninde? Araifite mpamvu mvuga ko asubiremo amazi hano ni bibiliya. Yesu aramusubiza ati yego. Ijya imbere ngiri ngo yego. Umva Isirayeli Uwiteka Imana yacu yego niwe mwami wenyine. Yesu aravuga umwami wenyine ninde? Nagwari uzongera kuvuga ko Yesu ni umwami? Uzongera kubivuga kandi umwami wa mubonye arima wenyine wenyine agira uwumukurikira. Turi kumwe njyewe wemera Bibiliya
Bibiliya ndayemera. Irabesha. Bibiliya yera ndayemera. Umwami umwe ninde. Umwami njewe nzi umwe. Yesu abazu. Yesu abavuga umwami ninde. Uzi gusoma. I'm going to go to the house. Na mutwaje kukina cyangwa kucuruza nuka sabe mikino mu magambo y'Imana waisomye cyangwa na waisomye byavuzike Yesu aravuga iki Yesu kunavuga aha data wa twese ni Imana oya urabasha soma do Yesu aramusubiza ati nuka sabe mikino hano soma ni imbere ngiringo yego umvise rero witeka Imana yacu Uwe ni Yesu alikufuga. Niwe mwami wenye. Ulami hakana. Mwami wenye ni nini? Nakwali? Yes. Sasa komeza. Nakwa nuko tuwebela huko warufuzi. Ichindi. Yeku. Mwabasi. Yeku waza kuchiwazo cha Muhammad na Yesu. Na kiwazo. Yesu yaje ali mwami imani. Na Muhammadi azari inuma y'Imana. Ariko ibintu twemera n'ibyo batwigisha twigishwa na Bibiliya. Wavuze neza burigishwa. Eh twigishwa na. Bibiliya twigisha ko Yesu yakoze ibitangaza n'ibihamya bagiye Bibiliya itwereka birahari yasuye umukobwa wa Yayiro yasuye umukecuru wari umaze imyaka arwaye wari ku kidendezi imusubiza ubuzima Muhammadi yaba ari igitangaza nk'uko izo ntumwa z'Imana wenda ebyiri umuntu umwe Muhammadi hari igitangaza yaba yakoze nkabisobanura nkasobanukira ubeshe mikrofone cyakoza se cyambere muvandimwe cyambere kukonesha miujiza ya Muhammadi ari kukwereka ibitangaza Muhammadi yakoze amefanya miujiza mingi Muhammadi yakoze ibitangaza byinshi lakini kamera kukonesha ya Muhammadi ari kukwereka bya Muhammadi Mufashe kusobanurire Muhammadi na Yesu wamefanya miujiza bakoze ibitangaza sio kwa uwezo wao ntabwo ni ku bwabo hapana si ku bubasha bwabo cyangwa ku bushobozi bwabo ni vitumikisho vya Mwenyezi Mungu bose bakoreshwaga n'Imana hata Yesu na Yesu we alikuwa anatumikishwa yajyaga koreshwa n'Imana niyo yakoraga kubwe yakoze ni mwaka 2022 yakoze ni mwaka 2022 aragira ati yehova yemwe bagabo b'Isiraeli mwe oye professor hano ni Isiraeli Hano ni Gashusha. Ni Gashusha. Emwe bagabo bagashusha mwe. Yego. Babwirwaga b'Isiraeli ari ko gashusha arimo kumva ngumbere yawe. Yego. Ni mwumva ya magambo. Ni mwumva ya magambo. Yesu w'i Nazareti. Uva. Yesu w'i Nazareti. Wa muntu. Icyo cyari umweke. Cyambere ni iki? Wa muntu. Yesu ni iki? Wa muntu. Urabyemera sawa imana yahamirishije imirimo ikomeye n'ibitangaza yego n'ibimenyetso yego ibyo yamukoresheje hagati yanyu nk'uko mubizi ubwanyu aha ninde yamukoresheje ibitangaza Yesu yakoze ninde wayimukoresheje n'imana n'igikoresho cyane cy'imana igikoresho cyawe kishobora kuba wewe ni kikoresho cya Imana aha bas Muhammad we ni kikoresho cy'Imana yakoze igihe gitangaza aya Qur'ani birashushe muri karaba kama mukome mu kwanza desi basi gukubita miziki gusa yego ema miye sari kungoma ubita sari Na miziki twebwe tukubita. Twendi sama birongo. Ah Qur'ani. Yego. Itukara kati numwe imana Muhammad. Yego. Imana mwana mugisha. Yego. Umwe mu bami bya bahandu runaka.
Yarasengaga gute
yasengaga imana gute yasengaga data wo mu ijuru gute data wa twese uri mu ijuru gute yapfukamaga utwerekezana hano atwereke ubundi iyo yesu yapfukamaga mu burambure hari shyira hano Yesu yarasengaga data wa twese uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ingoma yawe yegere hose icyo ushaka gikorwe munsi nuko gikorwa mu ijuru Hey!
Yego. Abantu batuze mu berero. None ho mu berero. Yesu asenga no mubabaro arigize samani. Aha. Bajara hetu ya semana. Yego. Yesu yagize kisemana. Mazabwira abigishwa bati yego abigishwa be ati nimwe mwicaye no mbaze senge buri mwicaye hano mbaze senge icara acana petero ade petero kuko uyu ni petero uyu petero muri saba yesu arahuru so bakomere na yakobo na yakobo aure yakobo kuvuye musi kitwa yakobo yakobo aha na yohana atangira kumirwa atasikubirwa uyu Yesu atangira kumirwa nuko agera ku mutima cyane kitugoba ko ashaka kumwica arabwira ati yego mushobe agatima wanjye ufite agahinda kashyira kunyica yego mugome hano mube maso uri kumva igihe tukusenga yego Yesu aravuga mugume hano mube maso igihe tukusenga nuko maso ariko batekinisiye yetukusenga baravuga muhumirize muhumirize dusengere iyo nyigisho mwayifanye muhumirize dusengere Yesu nawe ati mu maso bazabiba no matelefone komeza Yesu yigira imbere yo hato kuki Yesu yigira imbere yo hato tegereza sasa hivi none rero tulisa kwa ripo dusengana saa 9 niona huyu shehe mwenyeni wa shehe sababu yeye ndiye alitongoza kuibada ya Yesu yasenga kayuma bihi. Yaje gusenga. Yuba yehe. Has ni nu sango muno ari kusenga kuti. Ari muyedini. Islam. Nokuvuga Yesu yari Ugo nawe Yesu yari iki kwa sezere wa myari ya. Wamureseka mbyivugera. Ari upose yasenga kuti. Wewe upose yasenga kuti. Ugasenga. Pase. Ni bade baseka kuri cyane. Bade baseka kuri. Arisa. Arisa. Nuko uvuga ni dini ya ki? Arisa. Yesu yari umwe. Yesu yari umusira. Ni ibyo tuwereka Yohana. Urwambere rwa Yohana wa kabiri gatatu arajya ati. Yego. Iki ni cyo kitumenyesha ko tumuzi Yesu. Iki. Ni cyo kitumenyesha ko tumuzi tuzi Yesu. Nuko tuzitonda Nuko twitondera amategeko ye. Uvuga kamuzi. Yego. Kamuzi. Ni yitondera amategeko ye. Yego. No mubeshi. Atafyo. Ukuri. Ukuri. Ni kuri muri we. Ni kuri muri we. Ariko muri wese. Yego. Witondere ijambo rye. Yego. Ukunda kundi mana. Yego. Warumaze gutunganyirizwa muri we. Yego. Icyo ni cyo kitumenyesha ko turi muri Yesu. Ito. Ito. Nicyo. Kitumenyesha ko Turi muri Yesu Komeza Kuko Kuko Uwo gakara muri we Yego Yego Abandi bavuga Bahora muri Yesu Yesu Yego Abamise Ari muri twe Yego Tukaba muri we Yego Bakakubita muziki Barakagira Namuva mu mutwe Namuva mu gituza Namuva ku mugongo Namuva ku matako Namuva ku birenge Namuva ku birenge ni boda boda Uramuva ku matako ni sheri wawe Sheri wawe Nani son Ayo matasusukuru kwa Yesu Uvuga ko Ahora muri Yesu Akwiriye Akwiriye Shaka kugeza ubwo yageza Shaka kugeza ubwo yageza Kumi
abigishwa babibonye abigishwa babibonye Yohana yari ni Yakobo uyu ni Yohana cyane ni kandi gatatu batayo abigishwa Yesu babibonye ni babyumvise yego nabo biri kubita hasi babonye baratinya cyane iki nabo biri kubita hasi babonye Yes, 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 Mta wetu leo ni mfupi. Jenga tufidige kitu ya chari kumye patajiri. Kila mtu iko na roho ya. Mwanuwe safitugeo jengu ya fiteru mti mawe na ama. Kuna maswali wengi watu wanatuliza. Hale awanu imzozo gisho ya kone kutuwa za. Lakini leo wanaona ukweli. Hale kukumusu wanoni wa unyukuri. Kama kuna mtu hapa. Niwa hano mwuri hano. Anaona ukweli. Ya unyukuri. Anataka kuwa muislamu. Kisha kuwe muislamu. Aja. Naza kambo cha hamili su muislamu. Aja kukua. Uwa mbaze iwe muislamu. Sisikie haya. Uijiriso ni. Kama mwono kutayari kuwa muislamu.